urebye abantu ku cyumweru barimo binjira muri za kiriziya basohoka bagira bate abandi binjira mu misigiti abandi binjira mu rusengero basohoka bagira gute bagenda rwose abantu nabera pe nta kibazo bafite ariko bakurikirane hanze kurikirana imibereho yabo ese ko mbona abantu ku cyumweru twese tuba twagiye gusenga abandi kuwa gatanu twagiye gusenga mu misigiti ko mba mbona abantu bose baba bapfuye hasi nta wasigaye n'umwe ubutinganyi buri kuva hehe ubusambanyi bwigize akari akagiye buri kuva hehe ibyo bintu biva he mwabikuye hehe mubisoma hehe abagore ntibashaka kwambara abakobwa ntibashaka kwambara gutandukanya umugore n'umukobwa biragoye gutandukanya umubyeyi n'umwari biragoye umukobwa uri mugendana na mama we mu muhanda kubatandukanya biraruhije gutandukanya indaya n'itari indaya biragoye abantu neza neza bigeze bumva bashaka kwambara ubusa bakanabikora no ku cyumwe bagiye no gusenga koko ngo bagiye mu nzu y'Imana abashumba munejejwe no kwakira amaturo munejejwe no kwakira amafaranga nako numvise hari imvugo ngo ngwino ukuri ngo kwa Yesu ngwino ukuri nibyo koko kwa Yesu ngwino ukuri arakwakira ariko se amaze kukwakira nyuma yuko umaze kwakirwa na Yesu bigenda bite namwe ibyanyu byabaye nk'imisoro neza neza nizana nutazana uragibwaho wa muvumo uratura umuvumo urinde umuntu w'Imana yatura umuvumo ku bantu b'Imana ibyo ni ibintu koko muribuka ko tuzatungurwa muzi ko muzi yuko uwo munsi uzatungura abantu bose nkuko ibisa bitungura umugore namwe mufite amafaranga wenda murabizi muranabizi kundusha amafaranga murayafite rwose hari abantu bafite amafaranga bo gata amafaranga ubu twebwe turayafite twe twarayabonye badafite ibibazo by'ubuzima batavuga ngo jo ngwenda ngo abana banjye bazabura umuceri murahari rwose mufite amafaranga mudafite ikibazo na kimwe rwose nta kintu mwikanga inzu zikomeye mwazuba tuvuga ati niyo haza umuyaga umeze gute ntago inzu yanjye yagwa mukumva muranakomeye rwose kandi koko nibyo koko hari abantu barinzwe rwose baba barinzwe ku buryo bukomeye ku buryo nurushishi wenda ntaho rwamuca ariko ukagenda ukumva nta mahoro ufite nta yindi mpamvu yindi nuko utarakira Yesu mu mutima wawe kandi utiteye ku cyubahiro cyawe icyo ari cyo cyose ndabizi abakomeye n'aboroheje we iyi video murayireba murayumva abantu murinzwe ku buryo bukomeye rwose mufite abantu b'abasore babarinda rwose bakomeye kandi banize rwose murahari rwose ariko mukagenda mukumva nta mahoro mufite ibyo byose urabifite iri yekwa nagize nari meze nk'umuntu uri mu giterane urabona iyo habaye ibiterane giterane kibaho nyine abantu bagaterana nyine baba abantu bagahimbaza Imana bakaririmbira Imana bakabyinira Imana nange naraye mu giterane cy'aya magambo ariko mbibutse yuko ntabwo ibyo bintu nari ngiye kubongo ntabwo nari mbyemeye ngamije yuko numva ashaka kubyemera koko nyine ariko nyine hari ku nyungu z'akazi hari ku nyungu z'akazi hari ku nyungu z'uwangu zo kugira ngo nabo dukorana nabo tubane neza uburi wandangiye akazi yari umusilamu naho yaranjyanye gukora nabo bari abasilamu naho nabaga nabo bari abasilamu mbese bwari uburyo bwo kugira ngo ntabikibazo mu bantu bwari uburyo bwo ngo nyine bwo kugira ngo tugendane neza muri uwo murongo akazi gakorwa neza kuko akazi naragashakaga nari nkeneye amafaranga rwose ku buryo bugaragara ariko kandi nibyo banabwirizaga wenda ku rundi ruhande ibyo banyigishaga wenda nanumvaga nabyo byanaba nabyo ariko muri iri joro ngira ihishurirwa tutiteye ku myaka umaze tutiteye no kwishobora kumara umenye ngo uwo munsi uzatungura abantu bose ngo nk'uko ibisa bitungura umugore umugore asama inda akamenya umunsi yayisamiyeho ibyo birashoboka
ariko ntaga menye igihe bise biri buzira biramutungura bishobako harabo bitungura baryamye harabo bitungura bagiye mu mirimo ha eh bene data bavandimwe mumenye ko tuzatungurwa abantu baradamaraye abantu bibere mu mafaranga noneho hari kitwa ngo corona cyo cyatesheje abantu mutwe bo heyo batuzaneye cyane batuzane wa mubare 600 ariko se uwo mubare 600 muri kubonenera mu rushinge ntimubonere mu butinganyi Reka tubasuhuze inshuti zacu mwese badukurikira ku Ihumure TV tubasabira umugisha w'Imana kandi tuvuge tuti Imana data umunyembabazi umubyeyi wuzuye ibambe n'ubuntu bwinshi niwe ukiduhagaritse nge ndi kuzo Emi ndanezeye kuba ndi kumwe namwe n'iby'agaciro gakomeye uyu si umwanya ukunze kuboneka cyane kenshi tuza kuri social media twumvishe hari inkuru ziri guca ibintu kuburyo rimwe na rimwe yari amagambo nk'ayo usanga benshi batitabira kuyareba ariko wowe ugiye kumva aya magambo Imana igumugisha ugiye kureba video Imana igumugisha kwihumure TV rero tugira ibiganiro bitandukanye by'abakozi b'Imana bagaruka batuganiriza cyane cyane amagambo ashobora kudukomeza mu buryo bw'umwuka kugira ngo tubashe gukomera mu buryo bw'umubiri nabwo baba baraciye mu bihe bikomeye aho benshi bagaruka baduhuhamya niyo mpamvu kenshi dukunda gusangira ibi biganiro Imana iguhe umugisha uri kutureba muri uyu mwanya. Ndashimira abamaze gukora subscribe Imana iba umugisha. Hari abantu benshi bakanze subscribe aho hasi ayo magambo ubona nitse mu nyuguti z'umutuku. Yakande hanyuma ku ruhande wabone inzogera nayo uyikande uje ubona ibiganiro byose kugiye tubigushiriraho. Ukore like hanyuma inkunga ikomeye kwihumure no gukora share cyangwa se gusangiza benshi iki kiganiro wotekereje kubikora kandi ukanabikora Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugire neza tugiye gusengera umugabo mureba no umupapa ari buze kutwibwira hanyuma tuganirize ku buhamya bwe ndetse avange n'ijambo cyangwa se iyerekwa yagize Imana yamuhishuriye yifuza kugeza ku bantu iyo message itambuke reka tubanze tumusengere Data turagushimye kubw'uyu mwanya cyoro kibi cyawe. Twe turabana babantu dukoreshwa imirimo n'ibitangaza biturutse kuri wowe kugira ngo benshi bazamure kwizera muri wo. Ni byinshi wadukoresheje, ni byinshi ugiye gukoresha umugaragu wawe kugira ngo benshi bamukurikiye babashe kugira urwego bavaho naho bagera. Wabanye nawe mu bihe byose byatambutse. Data wemeye ko uyu mwanya tambuka kuri kamera y'Ihumure TV umuhe umugisha. Sabe umugisha umuntu wese uri kureba iyi video umugisha wawe ube kuri we ube ku bantu be ube ku muryango we mu mirimo ya buri munsi umuhe umugisha kubw'uyu mwanya wo kwitanga kareba iyi video bikoze ku mutima we umuhe umugisha hanyuma natwe nk'uyu muyoboro duhaye kugira ngo hanyureho ubutumwa bwiza wagurire benshi kugira ngo babashe kuwukiriraho no kuhembukiraho umugaragu wawe uhagaze kuri uruhimbi ntaba ari we ahubwo abariwe kubwayo kugira ngo akoreshwe n'ibyo ushize muri we maze abari hirya no hino ku isi mu migabane itandukanye mu bihugu bitandukanye babashe gukizwa kubw'aya magambo babashe kwizera kubw'aya magambo babashe gukomera kubw'aya magambo nanjye ubwanjye bashe gukomezwa n'aya magambo mugaragu wawe nawe ntagabanukirwe ahubwo yongererwe icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu urakoze amen Imana imwe umugisha rero munyemere tumwakire atangira twibwira tubwiye n'amazina ye n'umuvuga butumwa kandi Imana yagire neza waciye mu bikomeye kugira ngo data mukoreshe karibu papa amazina nitwa RUTAYISIRE Fraswa bahariya mu karere ka Huye niho ntuye mu ntara y'amajyepfo navukiye ahitwa Inyakizu Nyantanga ngo niho nakuriye ku itoro ry'ababatista ndashima imana ndashima imana ko impagaritse uyu munsi nkaba mbashije kugera hano kugira ngo tuganire kuri ijambo ry'Imana mbabwire ubuhamya kugira ngo abantu b'Imana bunguke kandi abantu b'Imana bafashwe nta yindi ntego rero
nuko uyu munsi wa none dushaka ko mumenya neza yuko ijambo ry'Imana ari ukuri. Hari byo twumvise kera, hari byo twumvise mu gihe cyashize, wenda turabisuzugura tubigira imikino, ariko ubu buhamya bugufashe kugira ngo umenye ko ijambo ry'Imana ari ukuri. Ijambo ry'Imana nk'uko ryanditse muri Ruka ibice 12 umurongo wa 9, ijambo ry'Imana riravuga ngo ariko unyihakanira imbere y'abantu nawe azihakanirwa imbere y'Imana n'abamarayika. Iri ni ijambo ry'Imana. Bene Data, Imana ibaho umugisha. Aya ni amagambo Yesu yavuze, ariko uyu munsi wa none ni ukwibukiranya yuko uyu munsi wa none ijambo ry'Imana ari imbaraga, kandi ijambo ry'Imana ari ukuri. Nanjye naje kubahamiriza aya magambo nk'uko narimaze kubibabwira. Rero ubuzima bwanjye, nabaye umusirikare, maze kuba umusirikare nyuma y'uko maze kwiga primaire, nabaye umusirikare maze kuba umusirikare 2005 ndasezererwa ndataha, maze gutaha ndaza njya mu buzima busanzwe, ndakora nk'uko n'abandi bakora nyine. Ariko ejo bundi nabwo ndongera nsubira mu gisirikare, natashyije ubundi 2007, ndatashyije ubundi mu kwa 7, ubundi mu buzima busanzwe nk'uko n'abandi nabo bari mu buzima busanzwe. Ariko ikinzanye hano imbere ya kamera si uko ibyo ngibyo byo shaka kubabwira cyane, ahubwo icyo shaka kubabwira, ndashaka kubabwira ubuhamya, kandi nkababwira Yesu ibyo yakoze. Igihe naviriye mu gisirikare 2005, umuntu yandangiye akazi bisanzwe, njya ku kazi ndagakora, ariko ngahuramo n'ibigeragezo byasabaga kuva mu myizere nizeraga ngahindura nkajya mu yindi myizerere. Navutse ndi umukristo, ariko ako kazi nagahuremo n'ibigeragezo byasabaga kuba umusilamu. Urumva nyine narabwirijwe nyine bihagije, barambwiriza rwose bihagije, ngira ubwo nanjye numva yuko byanaba nabyo rwose, nkava mu bakristo nkaba umusilamu. Ariko ndangije nanabyemeye, nanabemereye yuko buzacya namara bakandahiza nyine nk'uko nyine imigenzo yabo nyine bigenda. Ariko bukeye bwaho mu iryo joro ngira iyerekwa bene Data, nagize iyerekwa mpishurirwa aya magambo. Aya magambo maze gusoma hano muri Luka, iri yerekwa nagize nari meze nk'umuntu uri mu giterane. Urabona iyo habaye ibiterane, igiterane kibaho nyine abantu bagaterana nyine abantu bagahimbaza Imana, bakaririmbira Imana, bakabyinira Imana. Nanjye naraye mu giterane cy'aya magambo, ariko mbibutse yuko ntabwo ibyo bintu nari ngiye kubongo, ntabwo nari mbyemeye ngamije yuko numva ashaka kubyemera koko nyine. Ariko nyine hari kunyungu z'akazi kugira ngo nabo dukorana nabo tubane neza. Ubwo rwandangiye akazi yari umusilamu, naho yarangiye gukora nabo bari abasilamu, naho nabaga nabo bari abasilamu, mbese bwari uburyo bwo kugira ngo ntabe ikibazo mu bantu, bwari uburyo bwo nyine bwo kugira ngo tugendane neza muri umurongo, akazi gakorwa neza, kuko akazi naragashakaga, nari nkeneye amafaranga rwose ku buryo bugaragara. Ariko kandi nibyo banabwirizaga wenda ku rundi ruhande, ibyo banyigishaga wenda nanumvaga nabyo byanaba nabyo. Ariko muri iri joro ngira ihishurirwa nk'uko nabibabwiye, naraye numva meze nk'umuntu uri kumwe n'abantu benshi, ndi mu giterane cy'abantu benshi, ariko igiterane numva aya magambo avuga ngo umuntu ugira isoni zo kumpamiriza imbere y'abantu ngo nawe azihakanirwa imbere y'Imana
ngo nawe azihakanirwa imbere y'abamarayika b'Imana. Ayo magambo nyararamo, ayo magambo mbuza amahoro, ayo magambo mbuza gusinzira, ayo magambo mbuza kugira ibintu ntekereza, ndara gutyo, ndangije ngira ngo haza ngo n'andi magambo y'umuririmbyi avuga ngo genda umukristo kandi nzahora ndiwe ngo mu bihe byose ngeze ku gupfa. Ayo magambo y'uwo muririmbyi nari maze iminsi iyo story yiganiraho n'uwundi muntu ari kumbwira ukuntu uwo mukobwa yahabije ngo azahora ari umukristo mu bihe byose kugeza ku gupfa ngo naho igihugu cyose cyanyanga ngo mbese bene data namwe wenda uwo muririmbyi namwe muramuzi. Bwakiye mu gitondo ufite imbaraga, bwakiye mu gitondo nuzuye umwuka, bwakiye mu gitondo numva ndahandi hantu, bwakiye mu gitondo numva ndi uwundi muntu utabasha gutekereza, bwakiye mu gitondo numva wagira ngo ntabwo ndahangaha ku isi. Nirariye muri ayo magambo genda umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa, bucya mu gitondo ufite imbaraga zo guhamya. Barankomangira abo twari twasezanye kubaza kundahiza bakangishiza idini, barankomangira mu gitondo bazanye imizingo y'ibitabo batumanyeho, umva baraza barankomangira bati turaje noneho utangire urasura mw'amagambo tukubwiye, hanyuma nawe urabubaye umusilamu, urabubaye umwe muri twebwe. Ndababwira ati ntabwo bishoboka, ibyo twavuganye nabihinduye nabivuyemo. Bati tubwira impamvu ituma waba watubeshye ni iyi. Impamvu ya mbere mbabwira nuko mutemera Yesu, kandi Yesu ndamukunda ntabwo namureka. Ntabwo mwemera ko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo, kandi Yesu ni umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, yarankijije numva ndi mbuhure, ntabwo namureka. Impamvu ya kabiri mbabwira yuko badakunda kuririmba indirimbo z'umwuka wera, indirimbo z'amazamuka. Kandi nge navutse ndi umuririmbyi ntarajya muri imirimo y'igisirikare, nabwiye mbere nari umuririmbyi, naje kubihagarikiraho nta kibuntu umwanya nyine akazi nyine ugiye mu kandi kazi nyine ujyana n'ibyako nyine nta kundi nyine. Ariko ntabwo nkakora bwo nkunda kuririmba indirimbo z'abaririmbyi baramfasha, n'ubu ngubu rwose indirimbo ziramfasha. Indirimbo nziza ivuga Yesu n'ibyo kurya byanjye. Ariko ndahagarika cya gatatu, kandi ntabwo mwemera umwuka wera, kandi umwuka wera aba muri jyewe. Bahasindikira aho ngaho. Bavandimwe muri kure, muri kumva ubu buhamya muri hirya no hino, ndabingiga kugira ngo kuko ijambo ry'Imana ribivuga. Ibi ngibi ndimo ndabivugira kugira ngo nawe ahuri uri guhura wenda n'intambara zitandukanye, hari ibyo uri guhatirwa ngo emera ibingibi, ngo ukore ibingibi, ngo ugire gutya. Ariko uyu munsi ijambo ry'Imana riravuga ngo niwumva ijwi ryawe ntiwinangire umutima, ngo nk'uko bayinangiye mu butayu. Hari impamvu zitumye mpagarara hano kugira ngo nkubwire. Nawe uyu munsi hari ibyo uhatirwa ngo emera ibingibi, ugashyira ku munzani ukavuga ngo nintabyemera biragenda bite? Nanjye navugaga ngo nintabyemera akazi kandi ndagakura hehe? Ubuzima ntabwo bwari bunyoroheye, wumve ngo ubuzima ntabwo bwari bworoshye, bwari bukomeye. Nibwo nari nkimara gushyigirwa, nari umukene, niko kazi kambere nari mbonye, nashakaga akazi rwose ku buryo bufatika, nshaka amafaranga ku buryo bufatika. Ariko ntago umwuka wera ntabwo yabinyemereye, ntago Imana yabinyemereye. Yesu aravuze ngo intama zanjye ndazizi, ngo ndetse niyo mvuze ngo ijwi ryanjye ngo ziraryumva. Bene data, uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima. Uyu munsi niwumva Yesu aguhamagara ntiwinangire umutima. Uyu munsi nimba wumva ukozweho akira Yesu mu mutima wawe. Bararakaye, urabyumva nyine, bararakaye baragenda, kandi bari abantu banyegereye hafi aho mu muryango. Birumvikana uko kwezi ntabwo nahembwe, ku kwezi sinahembwe no gukurikiraho nako ntabwo nahembwe. Ntangiye gukora kwa gatatu, kugeze hagati nza kuryama, ndota mbona umuntu ngiye kwiriba kuvoma, umuntu araza mfungiraho amazi
abandi baravomye giye ngiye gushyinjije kandi ngo mvome umuntu araza amazi arayafunga arambwira ngo taha narakangutse ndatekereza mu kwezi kwa Blessing ndahembwa ukuri ndahembwa ni ibibazo akazi ndagasezera nandi ku rwandiko akazi ndagasezera ndigendera amafaranga nagiye gushaka sinayabonye birumvikana nako kazi naramiraga ntago nakabonye birumvikana ntago nagumije kugakora birumvikana ariko hari cyo nari namaze guhitamo nari namaze kwemeranya ngo numwuka wera nari namaze kumva imbaraga ijambo ry'Imana nkuko ryatubwiye ngo ugira isoni zo kumpamiriza mu maso y'abantu icyo gihe nagiye narabwirijwe nagiye ntinogo nagiye ntinya guhamya ndavuga nteje umuzazi mu ndani ejo umuzazi mu ngirije zidini ariko umwuka wera nijoro arahasanga mwiyereko ndara muri icyo giterane cyayo magambo umuntu ugira isoni zo kumpamya imbere y'abantu ngo nawe azihakanirwa imbere y'Imana azihakanirwa imbere y'abamarayika b'Imana nawe uyu munsi wenda birashoboka kutagira iyerekwa nk'iryo nagize birashoboka kutagira ishyurwa nk'iryo nagize birashoboka kutari busangwe mu nzozi ariko iri ni ijambo ry'Imana riguhamagarira kwakira Yesu mu mutima wawe hari ubutumwa hirya no hino butandukanye ngwini wacu mu badive ngwini wacu mu barokore ngwini wacu mu bagaturika ngwini wacu mu basilamu gurugire gutya gurugire gutya gurugire gutya gurugire gutya gurugire gutya ariko uyu munsi wa none wakire Yesu mu mutima wawe wakire Kristo nk'umwami n'umukiza wawe mu bugingo bwawe nta handi hari ubukiriro kuri iyi si nta handi hari ubuhungiro kuri iyi si nta handi hari ibyiringiro inyuma y'ubu buzima uretse muri Kristo Yesu muri Kristo Yesu hari ubuhungiro muri Kristo Yesu hari ubukiriro muri Kristo Yesu hari ibyiringiro muri Kristo Yesu hari imbaraga icyo gihe nubwo ntahembwe icyo gihe nubwo akazi nakavuyeho ariko ndakomeye murona ko nta kintu mbaye Imana yaciye izindi nzira mbaho Imana yangiriye neza ariko igikuru cyane cy'ingenzi nagize amahoro mu mutima wanjye ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi ngo ariko niyaka ubugingo bwiwe birashoboka ko uyu munsi wa none hari impamvu nyinshi zikubuza kwakira Yesu mu mutima wawe ntushaka kwakira agakiza kubera ibintu runaka ni famiye se ni akazi se nk'uko nanjye nge nari nkariho na amafaranga se ariko ibyo byakumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi ariko ni wako ubugingo bwawe Yesu yaravuze ngo umuntu ugira isoni zo kumpamiriza imbere y'amaso y'abantu ngo ntazihakanirwa imbere y'Imana n'abamarayika uyu munsi wa none ukeneye guhitamo Yesu ukeneye kwakira Yesu mu mutima wawe ukeneye gukizwa by'ukuri ukeneye kumenya inzira ugendamo kugomba kugendana na Yesu Yesu wavuze ngo mwe gutinya uwicumbira ariko ntacyo atwara ubugingo ngo ahubwo mutinye uwakwicumbira akagutwarana n'ubugingo bene data igihe kigeze kure kandi kiragoye mu by'ukuri ibihe birimo biradutwaza igitugu ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakuri iby'ubutwari nta yindi nzira wacamo yindi ni ko Yesu yabivuze ngo ni nge nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data nta mujyanye nta yindi nzira yindi wabona nta yindi nzira wabona yindi ntabwo inzira ari muri Isilamu ntabwo inzira ari muri ADPR ntabwo inzira ari muri Angilikani n'ahandi hose utekereza ntabasha kurundura aka kanya inzira ni muri Yesu Kristo inzira ni Yesu hitamo Yesu uyu munsi
utite ku kintu cyari cyo cyose utite ku ngaruka izarizo zose numviye umwuka wera nkura n'ingaruka zo kuva ku kazi na wanyirukanye ariko ntago wakora nyina utahembwa ibyishimo by'akazi ni uguhembwa nimba ntarahembwa se ndagura ntago ntego gukomeza akazi ntago z'impamvu ntahembwe kandi abandi bobo barahembwe sinyize ntago z'uko byagenze iyo kampani nako ndango nakwango nakoragamo nubwo nayo itakiriho nayo nimba yarahombye simbize ariko nayo ntabwo ikiriho ariko icyo giye ntiyampembye nawe uyu munsi utitaye ku ngaruka izo arizo zose akira Yesu mu mutima wawe urabona uburuhukiro uragira amahoro urumva utuje uragubwa neza kuvuga iyi story si uko ushaka kwinezeza ahubwo nuko nshaka ko nawe ukebuka ukareba harya ku ruhande rwawe abari kukubuza kwakira Yesu ni bandi ibiri kukubuza kwakira Yesu ni ibiki ese ni idini ese ni umuryango ariko ibyo byose bisige wakire Yesu kuko ntacyo uzaba hari bikangisho satana azakubwira ngo nuva hangaha ngo bizagenda gutya wenda arakubwira ngo umuryango uzakwirukana wenda arakubwira ngo kukazi bazakwirukana wenda arakubwira ngo ariko ibyo byose byihorere wakire Yesu mu mutima wawe akira Yesu mu mutima wawe urabona uburuhukiro bw'iteka itangiriro ibice bitatu ku murongo waho wa mbere urabona ukuntu inzoka yoheje Eva yamusanze mu busitani bwa Eden iramwoshya acumura ku ijambo ry'Uwiteka uziko Imana yabwiye ngo ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi mwemerewe kuryaho uko mushaka kandi twibukiranye ko muri iyo ngobyi harimo ibiti byose by'ubwoko bwose harimo n'igiti cy'ubugingo ariko Satani ntabwo yigeze ababwira ngo murye ku giti cy'ubugingo yaje ababwira kuri cya giti Imana yababujije arabwira ngo ntabwo muzapfa ngo gupfa ko ntabwo muzapfa ariko yuko ko Imana yari yavuze ngo umunsi mwakiriho no gupfa muzapfa hari abantu bajye bifashisha bakavuga ngo ngahanga igiti ngo bakiriho ngo kandi ngo ntago bakavuga ngo Adamu ngo rongeye ngamara ngindi myaka ariko twibukiranye yuko Adamu aremwa ntago yari yigeze ahabwa garanti igihe azamara ariko ku myaka muze gusoma icyo gice murebe igihe cyarageze Adamu arapfa ariko twibukiranye yuko aremwa ntabwo Imana yari yavuze ngo azamara imyaka runaka ariko igihe cyarageze arapfa kubera ko ijambo ry'Imana yavuze ngo umunsi wariye kuri iki giti no gupfa uzapfa twibukiranye ijambo ry'Imana riravuga ngo umunsi umwe ku Mana ni nk'imyaka igihumbi n'imyaka igihumbi none ni nk'umunsi umwe ni ukuvuga ngo ntitwite ku gihe wamara nyuma yuko wumvise ijambo rimbo ry'Imana ariko iki ijambo ry'Imana ryavuze cyo kizasohora ntabwo twite ko kuvuga ngo hazashira igihe runaka ubu muri iyi minsi abantu bari kuvuga ngo twavutse ngo twumva ngo bavuga ngo imperuka ngo igiye kuba ngo none ngo n'uyu munsi ngo murimo bavuga ngo imperuka kandi igiye kuba ngo abantu barapfuye ngo abandi baravuka hariho n'abatinyuka bakanavuga ngo imperuka ni iy'umuntu ku giti cyiwe ariko ndakubwira ngo ijambo ry'Imana ryavuze riravuga ngo nzarimbura isi n'ibirimo byose ntitwite ku myaka ishize iyo ngiyo ni imyaka y'abantu ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe niko Yesu yavuze mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe yambaga nyir'urugo yamenyaga igihe umujura azazira ngo yabaye maso ntago nawe uyu munsi wa none uramutse uzi ngo umujura aragutera kabone nubwo waba udafite imbaraga wabo
waba maso ukaza ibintu byose ugakinga kuri ugashyiraho namabuyuka wende ugakodesha n'abarinzi uwo munsi bakakurinda ariko ntago umujura yakwiba ariko mumenye ko kuza kwa Yesu kuzatungura abantu bose kuza kwa Yesu yaravuze ngo nta uzu umunsi cyangwa igihe rero tutite ku myaka umaze tutite no kwishobora kumara umenye ngo uwo munsi uzatungura abantu bose ngo nkuko ibise bitungura umugore umugore asaminda akamenya umunsi yayisamiyeho ibyo birashoboka ariko ntagamenye igihe ibise biri buzira biramutungura bishobora harabo bitungura baryamye harabo bitungura bagiye mu mirimo ha eh bene data bavandimwe mumenye ko tuzatungurwa abantu baradamaraye abantu bibere mu mafaranga noneho hari kitwa ngo corona cyo cyatesheje abantu mutwe heyo batuzane cyayo batuzane wa mubare 600 ariko se uwo mubare 600 muri kubonenera mu rushinge ntimubonere mu butinganyi aha ndabwira n'abakristo abakiriye Kristo abamenye Kristo ijambo ribari bavuga ngo igiti kimenyekanishwa n'imbuto zacyo abakobwa ntimugitinya kwambara ubusa abagore ntimugitinya kwambara ubusa gutandukanya indaya n'itari indaya biragoye gutandukanya umukobwa n'umugore biragoye nta ugishaka kwikoza umwenda nta ugishaka kwambara kwambara ubusa nibyo bibanejeje mwibuka ko tuzatungurwa mwibuka ko Yesu ari hafi mwibuka ko ageze ku muryango mwibuka ko akomanga ku rugi corona inkingo zabaye nyinshi ni umubare 636 ibyo gukura mu inda ndiyo bwana kuringaniza ibyaro ndiyo bwana ibinini mwabigize byabaye capati za mu gitondo harya ngo isi yabaye ntoya mubaye benshi ntimwabona aho mutura ijambo ry'Imana riravuga ngo mubyare mwororoke mugwire isi ariko ntabwo kubyara nabwo ari ukubyara ngo ugende wandagaze hariya wandagaze nimba ubyaye afata n'inshingano zo kurera kubyukumira ibinini bya mu gitondo inshinge zo kuboneza imbyaro zikiye kubamara ku kizozo mutazi bongeye bw'icyo kimenyetso 636 ariko nta kindi kibite ntago mwakire Yesu nk'uko bikwiriye ntago mwafashe Yesu ngo mumugire umwami w'ubuzima bwanyu Yesu agomba kuba umwami w'ubuzima bwawe Yesu agomba kuba ibyiringiro byawe Yesu agomba kuba imbaraga zawe ijambo ry'Imana ni ukuri ijambo ry'Imana ni imbaraga ijambo ry'Imana ni ubuzima kandi Bibiliya iravuga ngo muri Yohana Yohana ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere murongo wa mbere ngo mbere na mbere hariho jambo ngo jambo wo yahoranye n'Imana ngo kandi jambo yari Imana kandi nanone kandi umutwe w'ijambo wavuze ngo Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana ahinduka umuntu urumva Yesu ni ijambo ry'Imana kandi icyo
Icyo tuba tugaragaza nuko ijambo ry'Imana ni imbaraga. Ijambo ry'Imana ni ubuzima. Ijambo ry'Imana ni ibyiringiro bidasanzwe. Pawulo yaravuze abwira Timoteo aramubwiye ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushye. Hazabaho ibihe bigoye. Abantu bazaba bangana. Abantu bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Uyu munsi umuntu udasenga ninde? Uwakubwira ngo ujye mu muhanda umutoranye wamwerekana. Ubu umuntu wese afite ikintu yakubwira akakubwira ati Imana ndayizi, Imana nyizi gutya. Ufite abantu bafite ibyo bubatse mu mitima yabo, njyewe ndi uwo kwa runaka, njyewe nsengera kwa runaka, njyewe ndi uyu nguyu, njyewe ndi uyu nguyu. Ariko ijambo ry'Imana urabona ko neza umukozi w'Imana Paul avuze ngo mu minsi y'imperuka azaba ari bigoye, hepfo aho ngo abantu bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Uyu munsi abantu iyo barebye inyuma barera. Uyu munsi abantu muganiriye barakubwira rwose ukumva rwose ni abantu b'Imana. Ariko se kurikirana ibikorwa byabo. Kurikirana aho batuye, kurikirana aho baba, kubikirana imibereho yabo. Ntagomeza kubwibwire wumve. Neza neza ntaho bitaniye ndanone ngo niranyamaswa igaragara mu mwogo mu byahishuwe ngo yari ifite amahembe ngo ameze ngo nk'ayo umwana w'intama. Ariko ngo yajya kuvuga gikavuga nk'ikiyoka. Urebeye inyuma ukareba amahembe yayo ni umwana w'intama ariko kurikirana imvugo zayo. Iravuga nk'ikiyoka. Urebye abantu ku cyumweru barimo binjira muri za kiliziya basohoka bagira bate, abandi binjira mu misigiti, abandi binjira mu rusengero basohoka bagira gute bagenda. Rwose abantu nabera pe nta kibazo bafite. Ariko bakurikirane hanze, kurikirana imibereho yabo. Ese ko mbona abantu ku cyumweru twese tuba twagiye gusenga, abandi ku wa gatanu twagiye gusenga mu misigiti, ko mba mbona abantu bose baba bapfuye hasi nta wasigaye n'umwe? Ubutinganyi buri kuva hehe? Ubusambanyi bwigiza karakaje buri kuva hehe? Ibyo bintu biva he? Mwabikuye hehe? Mubisoma hehe? Abagore ntibashaka kwambara, abakobwa ntibashaka kwambara. Gutandukanya umugore n'umukobwa biragoye. Gutandukanya umubyeyi n'umwari biragoye. Umukobwa uri mugendana na mama we mu muhanda kubatandukanya biraruhije. Gutandukanya indaya n'itari indaya biragoye. Abantu neza neza bigezeho bumva bashaka kwambara ubusa bakanabikora no ku cyumwe bagiye no gusenga koko ngo bagiye mu nzu y'Imana. Abashumba munejejwe no kwakira amaturo, munejejwe no kwakira amafaranga. Nako numvise hari imvugo ngo ngwino ukuri, ngo kwa Yesu ngwino ukuri. Nibyo koko kwa Yesu ngwino ukuri, arakwakira. Ariko se amaze kukwakira, nyuma y'uko umaze kwakirwa na Yesu bigenda bite? Yesu ntiyavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo? Igiti kikiriho ngo kimenyekanishwa n'iki se? N'imbuto zacyo. None se niba uri umukristo ukaba wambara ubusa utarukane hehe n'indaya? Ejo niba gufata ku ngufu umuntu wisohokeye mu kabari niba ashaka inda akakubona akakuyora, aho nawe ugenderega ngo bafashe ku ngufu ngo bampohoteye ngo baguhohoteye. Isi igomba kugira ishusho yayo, n'umukristo nawe akagira ishusho yiwe. Nimba uri indaya mesa kamwe b'indaya wambare nk'indaya, niba uri umukristo mesa kamwe wambare nk'umukristo. Pawulo yaravuze ngo kurya inyama nabireka kugira ngo ntagire uwo ngusha. Nimba bifite uwo bibangamiye, icyaba cyiza kurya inyama ngo yabyihorere. Ariko se wowe kwambara ubusa kwawe, wa mubyeyi we ugenda wambaye ubusa mu muhanda, wa mukobwa we
ugenda wambaye ubusa mu muhanda ngo uri umukristo aho kugira ngo ugushe abantu aho kugira ngo abantu utume mwe bacumura ntago byaba byiza ukambara neza nimba kwambara ubusa yego kwambara ubusa birashoboka ko bikuryoheye ufite amaguru meza urashaka kwerekana ariko umenye ngo uwo ngo ni umubiri uzabora nguriye igitaka wavuye mu gitaka no mu gitaka n'ubundi nimuzasubira byaba byiza isigize ishusho yayo n'umukristo naho akagira ishusho yiwe abapasitora abashumba mukunze amafaranga kurutuko mwagakunze intama z'Imana mugezeho mu rutwa na Rwanda revenue yo ifite yo iratangisha umusoro wayo nyine namwe ibyanyu byabaye nk'imisoro neza nizana nutazana uragibwaho wa mupfumo uratura umupfumo urinde umuntu w'Imana yatura umupfumo ku bantu b'Imana ibyo ni ibintu koko muribuka ko tuzatungurwa muzi ko muzi yuko uwo munsi uzatungura abantu bose nkuko ibisa bitungura umugore umuntu amenye igihe asamiye inda birashoboka ko wamenye igihe wasamiye inda ukabubizi yewe bakanakubwira ati uzabyara ku munsi uyu n'uyu wa munsi wagera yuko ko nyine ukabyara ariko nta umenye igihe ibisa bimutungurira nta umenye igihe ibisa bizira hari uwo bitungura agiye mu isoko hari uwo bitungura agiye mu rusengero hari uwo bitungura agiye gusura ishuti hari uwo bitungura yaryamye hari uwo bitungura ninjoro hari uwo bitungura ku manywa no kuza kwa Yesu kuzatungura abantu bose uwo munsi uzatungura abantu bose cyakora hari ibimenyetso Yesu yavuze turimo turagenda tubibona biradusatiriye ishyanga rizatera irindi ishyanga abantu bazaba bikunda abantu bazaba bafite ishusho yo kwera bahakana imbaraga zako muzumva ibihuha hirya no hirya amakuru y'intambara biki byose uyu munsi ibimenyetso Yesu yatubwiye turimo turagenda tubibona tuzi ko kuza kwa Yesu kuri hafi kandi ageze ku muryango niwumva ijwi ryayo ngo ntiwinangire umutima nk'uko bayinangira mu butayu nawe utarakira Yesu mu mutima wawe uyu munsi nta yindi mpamvu yindi yatumye nguha ubuhamya nta yindi mpamvu yindi yatumye nkubwira ukuntu Yesu nari ngiye kumureka nkamugurana akazi nari nafashe icyemezo cy'uko ngiye kwita ku kazi ibya Yesu nkaba mbyihoreye ariko ijambo ry'Imana rihamya neza yuko umuntu utinya kumemereza imbere y'abana b'abanugura we azihakanirwa imbere y'Imana n'abamarayika uyu munsi wenda umuryango kubucije kwakira Yesu wavutse usanga muri mu idindi runaka wavutse usanga muri abasilamu bakubwira bati Yesu ni intumwa nk'izindi zose bakubwira bati Yesu ni mwene Mariya ariko se mwebwe uko mubizi mwebwe umugore arabyara cyangwa habyara umugabo umugore icyo akora ni ugusama inda akayitwita amezi icyenda yarangiza akayibyara ariko nta mugore utera inda none se ko bakubwira ngo ni mwene Mariya niwe witeye inda reka kumva Yesu nk'umuntu reka gufata Yesu nk'umuntu usanzwe Yesu yambaye akamero k'umuntu Yesu yambaye umubiri w'umuntu aza kubana natwe ababi yongera kuduhuza n'Imana Yesu yikoreye ibyaha byacu icyaha cyazanywe n'umuntu umwe cyatugezeho twese cyaraciye ku muntu umwe Adamu na Eva nibo banze ubutumwa bwiza nibo banze ijambo ry'Imana yabwiye ngo ntimuzarye kuri iki giti bakira ijambo rya Satani ribabwira ngo mwirire ntacyo muzaba ariko nanone Yesu umubiri wa Yesu ibyaha nabyo byahongerewe ku musaraba biciye mu mubiri wa Yesu gukiranuka tukubonera muri Yesu
uko icyaha cyaje ku muntu cyazaba ngo cyakiriwe biciye ku muntu umwe ni nako no gukiranuka nako tukubona guciye ku wundi muri Yesu Kristo niho hari gukiranuka muri Yesu Kristo niho hari ubuzima muri Yesu Kristo niho hari ibyiringiro muri Yesu Kristo niho hari imibereho yawe ntabwo ari bya bindi ngo ni wakira Yesu ngo business zizagenda neza ngo ni wakira Yesu ushobora no kumwakira n'ibyo wacuzaga bigahita binahomba byose biranashoboka ugasubira hasi ukajya kwiga amasomo ugaca mu nzira ugaca mu bigeragezo ushobora no kumwakira umuryango wawe ukakwirukana ukaguca tuza abantu benshi bagiye bakira Yesu ari abana umuryango abo mu muryango bakabirukana ariko ntabwo bapfuye n'ubu ngubu baracyariho hari abakiriho ushobora kwanga kwakira Yesu ngo umugabo atakwirukana n'ubundi ejo akaza yasinze akakwirukana ushobora kwanga kwakira Yesu ngo idini ngo batanyima ngo akazi ariko n'ubundi ejo n'ubundi bakakwirukana abo birukana mu kazi bose si uko baba bakiriye Yesu abagabo birukanwa no abagabo bananiranwa n'abagore babo si uko baba bakiriye Yesu umugabo yakwirukana atari uko wakiriye Yesu umuryango wawe kubamo byakonanira atari uko wakiriye Yesu uyu munsi nta mpamvu nimwe ihari yo kugira ngo wange kwakira Yesu ngo nuko umugabo wange atakire Yesu ngo nuko idini ryange ritabyemera ejo bundi numara gupfa ku myaka yawe runaka ugiye hariya mumva bakurengeje igitaka nta muntu n'umwe muzajyana wowe uzagenda wowe ubwawe wenyine ku giti cyawe ni wowe uzijyana ku giti cyawe wowe ubwawe wenyine ujye guhura n'umuremyi wawe wakuremye nta muntu uzasobanura ibyawe wowe uzasobanura ibyawe ku giti cyawe nta muntu muzajyana mu mvu hariya wowe baza cyakora wenda icy'abantu bazagukorera bazagushyira mu isanduku bagende bakureze hita ku bundi bitahe hazaba hasigaye ahawe n'Imana yakuremye uyu munsi n'amapfa nkubwira ngo wowe ugihumeka ukabasha kureba iyi video wowe ugifite amatwi ukabubasha kumva ukaba ugifite amaso ukabasha kureba akira Yesu wakiri kare akira Yesu mu mutima wawe akira Yesu mu buzima bwawe mugira umwami w'ubuzima bwawe mugira uwa mbere muri wowe akira Yesu mu mivugire yawe akira Yesu mu mikorere yawe akira Yesu mu mibereho yawe haleluya birakwiriye yuko wakira Yesu ntacyo bakimurebyeho birakwiye ko wakira Yesu ntacyo kimwe witayeho utite ku ngaruka izo arizo zose Yesu azakubera uburuhukiro Yesu azakubera ubuhungiro Yesu azakubera byose uretse muri ubu buzima turimo na nyuma y'ubu buzima uzabona ihirwe mu mutima wawe uzabona ibyiringiro bidasanzwe uzabona ubuzima budasanzwe nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima nyuma y'ubu buzima ibintu bizahinduka Imana yavuze ngo nzarimbura isi n'ibirimo byose ariko se kwa abantu bose bategereje imperuka n'abadasenga nabo bazi ko imperuka izabaho n'abanyabwenge bazi ko imperuka izabaho ndetse tujya twumva ababasha ngo kujya ngo mu byogajuru iyo ngiyo baraza bakavuga bati nyamara hari ibibuye bizagonga iyi si hari umwaka wageze wo mu bihumbi bingahe ngira ngo ni ibihumbi bibiri abantu bari badasinzire twese twari ngo twari tuzi ngo hari ngo isi ngo irarimbuka ariko icyo gihe ntacyo twabaye kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntawuzi umunsi cyangwa se igihe n'uyu munsi abantu bavuga bati nyamara tuko turaba hari ibibuye bizaza bikagonga isi bati nyamara izuba akayungiro karapfumutse uko biri kose abantu abakome n'aboroje abanyabwenge bazi ko isi izarangira bazi ko isi izarimbuka ariko se wowe nyuma y'iyo ngo nyuma y'icyo gihe urabitekereza aho iki nahaweho gutegura ubuzima bwawe nahaweho gutegura imibanire yawe n'Imana urahitamo kujya mu muriro irengagize ijambo ry'Imana uryihorera urahitamo kwakiyo ngo kwakira Yesu uzabona ubugingo bw'iteka ryose Yesu ni ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana ni ukuri nawe niko yavuze ngo nigenzira n'ukuri n'ubugingo akira Yesu mu mutima wawe uraruhuka akira Yesu mu buzima bwawe uratuza uragubwa neza wenda iby'isi ntuzabibona nk'uko ubishaka ariko uzajya ugendana umutima uguwe neza namwe mufite amafaranga wenda murabizi muranabizi kundusha amafaranga murayafite rwose hari abantu bafite amafaranga bagata amafaranga ubutwebwe turayafite twe twarayabonye badafite ibibazo by'ubuzima
batavuga ngo jo ngwenda ngo abana banje bazabura umuceri muruhari rwose mufite amafaranga mudafite ikibazo na kimwe rwose nta kintu mwikanga inzu zikomeye mwazubatse uvuga ati niho hazumye agumeze gute ntaga inzu yanjye yagwa mukumva muranakomeye rwose kandi koko nibyo koko hari abantu barinzwe rwose baba barinzwe ku buryo bukomeye ku buryo nurushishi wenda ntaho rwamuca ariko ukagenda ukumva nta mahoro ufite nta yindi mpamvu yindi nuko utarakiresa mu mutima wawe kandi utiteye ku cyubahiro cyawe icyo ari cyo cyose ndabiza abakomeye n'aboroheje we iyi video murayireba murayumva abantu murinzwe ku buryo bukomeye rwose mufite abantu b'abasore babarinda rwose bakomeye kandi banize rwose murahari rwose ariko mukagenda mukumva nta mahoro mufite ibyo byose urabifite ariko akiresa mu mutima wawe uraruhuka kurutaho ntabwo abasore bakomeye bo kukurinda baruhura umutima wawe ntabwo amafaranga menshi uko angana uko ariko kose yaruhura umutima wawe ntabwo inzu ikomeye uko iri kose yaruhura umutima wawe nta nubwo abagore benshi beza baruhura umutima wawe ushobora kukuruhura wenyine wakira umutima wawe ukumvura tuje ukumvura ruhutse ni Yesu wenyine akira Yesu mu mutima wawe uzahamiriza n'abandi nawe uzahamiriza abandi uzumva ufite uburukiro mu mutima wawe haleluya ijambo ry'Imana ni ukuri icyamu uyu munsi wakumva ijwi ryawe ntiwinangira umutima Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu amen urakoze data mu izina rya Yesu urakoze byiringiro bizima urakoze wowe wandikora ubugingo urakoze ko uri bugirire neza abakomeye n'aboroheje babasha kumva iyi video bakakira uburuhukiro bw'iteka bakakira Yesu mu mitima yabo bagakizwa kubera kuko ijambo ryo ryarambwiye ngo icyatumye ngusiga ikereti kwa kugira ngo utunganye byasigaye bidatunganye uyu munsi ibidatunganye mu mitima y'abantu ni byinshi kuko batakiriye Yesu w'ukuri ariko ugire neza abantu bose bumvise ubutumwa bwiza kugira ngo bakire Yesu by'ukuri babone ubuhukiro mu mitima yabo urakoze kukuri ibyiringiro bizima mu izina rya Yesu Kristo amen